ijambo ry'umunsi. Inzira z'Imana ni nziza cyane. Kugira ngo dukomeze, banza usome mu kuva igice cya mbere umurongo wa 7 kugeza ku wa 14. Umwe mu bahanzi barimbye mu myaka y'1960 yarebye inyuma nuko asanga ibyo yakoraga kera ngo byari byiza cyane. Inshuro zirenga 5 zose uyu manzi yagaragaje ko yabashije kubaho ubuzima bwite ngo kandi bwiza atitaye na gato ku buryo Imana yasabaga abantu kubaho. Uyu ariko yanyuranyije n'Imana, kuko nk'abantu b'Imana tugomba kubaho uko Imana ibishaka kandi tugendeye ku byo yatubwiye ko yifuza. Ushobora guhita wibaza ngo ni gute twabaho inzira nziza z'Imana. Icya mbere ni twita ku Mana, tuzagendera kuri by'isi noneho ubundi tubeho mu bushake bwayo kandi ubuzima bwacu nta kabuza rwose buzagenda neza. Reba icyo Imana ishaka gukora nurangiza ubari icyo ukora. Icyo bigusaba gusa ni ukubanza gusoma ijambo ry'Imana. Ibaza uti, ese ninasoma kandi ngo nsobanukirwe ijambo ry'Imana, nzamenya ni ko Imana yavuze? Ninamenya se ko yavuze, nzayubaha. Imana yatanze byose dukeneye ngo tubashe kuyubaha. Imana kandi yaduhaye buri kimwe cyose ngo tubashe gusobanukirwa icyo yashatse kuvuga. Wowe urumva amahitamo yawe ari ayahe? Inzira z'Imana cyangwa se inzira zawe? Ikusanyirize rero gukora indirimbo y'ubuzima bwawe, indirimbo ivuga uti, nabikoze mu nzira nziza z'Imana, inzira Imana yashakaga. Imana iguhe umugisha. Ubutumwa mwabuteguriye kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, arizwi nka Nemi. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri Nemi TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba uwa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi. Komeza ubane natwe. Waba utekereza ko uhamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo programu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga ku umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero: 141 232 635 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.